Karanga funduriye ko cyari igihugu gitagatifu cy'abantu bawo w'Imana yavuze ko bavugira batinganye batabakina na mutegetsi mukuru wa Uganda yatangaje amagambo ku itariki ya 3 kwezi bw'iki gihugu kibukaga abantu bakiba bawo w'Imana barimo 22 b'idini gatolika na 23 wa porosa yitwa na mugongo mu karere ka Wakiso. Perezida Museveni yongeye kuvuga ko umuntu wese uzashyigikira ubutinganyi muri Uganda atazamenya kimwe kubize uko bitari mu muco w'Abanyafurika. Ibihugu bya Amerika n'Ubwongereza biherutse gufatira abategetsi bakuru ba Uganda ibihano nyuma y'uko iki gihugu gitoye itegeko ribihana byihanukiriye harimo n'igihano cyageza ku rupfu. Nk'ubu perezida w'inteko ishinga amategeko ya Uganda madame Anita Among ntiyayirahira ngo agere mu Bwongereza cyangwa se muri Amerika kimwe n'abandi bategetsi bakuru barimo na General Peter Lweru bazira ruswa n'ibyaha bifitanye isano no guha uburenganzira bwa kiremwamuntu. Ikinyamakuru Trip Report cyanditse ko Perezida Museveni yavuze ko yishimira ko igihugu ategetse imyaka hafi 40 kitagendera ku heza ngo ntibushingiye ku idini nk'uko byari bimeze mbere y'uko intera ifata ubutegetsi. Uyu mwaka baho Imana muri Uganda bibutswe bagendeye ku magambo aboneka mu gitabo cya Yosuwa igice 22:15 havuga ngo kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka uyu munsi ni mu itoranyirizo muzakorera niba ari izo mana basogokuruza bakoreraga zo hakurya rwa ruzi cyangwa se imana z'abamori bene iki gihugu murimo ariko gira inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Aha ngaha Perezida Museveni yahereye ababwira ko no mu ishyaka intera mu bagendera gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda ashima ko abanyaruganda bose basengera umugozi umwe. Perezida Museveni n'umwe wategetse kuri uyu mugabane wa Afurika washinze agati kuko utemera ubwoko bwose bw'ubutinganyi kugeza ubwo wanyisi n'ibigega mpuzamahanga by'imari bamukangishije kutamuha inkunga cyangwa se inguzanyo. Ababwira ko Uganda izabo kabone n'ubwo itahabwa impano cyangwa inguzanyo ariko bakagumana ubutinganyi bwabo mu Burayi ndetse na Amerika. Nararanganije amaso nyamakuru byandikirwa muri icyo nyamakuru bakiza.